hari igihe uca ahantu rimwe na rimwe ukitekerezaho, abantu baranyanze, abantu ntibanyitaho, abantu ntibantekerezaho. Ni igikombe uri gucamo, naho Yesu ari kukunyuza, ariko ntabwo ariho uzatura by'iteka ryose. Yesu abyumvishe asibira kabiri, abyumvishe asibira kabiri. Ntabwo kuba uri inshuti na Yesu byatuma Yesu adasibira, oya ajya asibira kandi muri inshuti. Kuba uri umukiranutsi ntabwo byatuma Yesu adasibira. Kuba musabana na Yesu ntabwo byatuma Yesu adasibira. Kuba ugendanye nawe igihe kinini ntabwo Yesu yashatse gusibira icyo cyatuma adasibira. Wakwibaza ngo kubera iki Yesu yasibiye? Ajya asibira wari wadepoje akazi bakagaha abantu. Ajya asibira ubukwe warebaga ugiye kubukora bugapfa. Ajya asibira ibintu ntibigende nk'uko wabitekereza. Message yanjye iravuga ngo Yesu nasibira ntubivemo. Shalom, shalom. Ndabasuje cyane nshuti z'igicaniro TV. Murasuzwa na Pastor Jackson. Mbifurije umugisha w'Imana aho muri hose. Umwami Imana abishimire kandi Umwami Imana aduhana umugisha mu izina rya Yesu. Twari tumaze iminsi tutaganira ijambo ry'Imana, ariko Imana ishimwe ko yongeye kutugirira ubuntu n'imbabazi zayo kugira ngo twongere kandi twibukiranye, dufashanye, duhugurane binyuze mu ijambo ry'Imana. Umwami Imana aduhane umugisha. Ngusaba ko ubutumwa bwiza ni byiza ubwumvise ubusangiza abandi, ukoreshe ugire 2 3 ubusangiza. Ushobora kubabera umucunguzi ukabakiza, cyangwa se ijambo rigahumuriza imitima yabo ubigizemo uruhare. Dufashe rero uba impamvu yatuma bugera kure, kandi ukore subscribe kugira ngo nidushyiraho ibiganiro bijye bikugeraho vuba bitagoranye. Uzaba ugize neza. Twemera kwakira ibyifuzo. Nomero zacu za telefone ziba ziri aho hafi, bivuze ko udushatse watubona mu buryo bworoshye bitakugoye, tugahugurana, tugafashanya. Gutya ntabwo tuba dufite umwanya munini cyane, ariko umwanya Imana iduhaye turawukoresha. Imana rero iduhana umugisha. Reka dusangire amagambo ari mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice ni 11. Turasoma n'umurongo waho wa 6. Aravuze ngo nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yari ari. Amen. Ndasubiramo Yohana 11:6. Aravuze ngo nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yari ari. Amen. Reka dusenge. Mana, turagushimiye kubw'umwanya mwiza w'ijambo ryawe. Tuguhaye karibu Mwuka Wera, dufashe kurisobanukira no kurisobanukirwa, kandi ubuntu bw'Imana bubane natwe cyane mu izina rya Yesu. Amen. Ndagira ngo tuganire ijambo rivuga ngo Yesu nasibira ntuzabivemo. Nuko yumvise ko arwaye asibira kabiri aho yarari. Muri Yohana igice cya 11 tubona ahantu Yesu yazuye Lazaro. Lazaro wari ufite bashiki be babiri, Mariya na Marita, kandi bari imfubyi, niko Bibiliya itubwira. Bibiliya ikatubwira amateka y'iyi famiye. Ntabwo itubwira ikishe se, nta nubwo ikitubwira ikishe nyina,
ariko nta babyeyi muri Bibiliya babyara Mariya, babyara Marita, babyara musaza wabo Lazaro. Bibiliya iduha amazina yabo, ariko Bibiliya itwereka ko Yesu yakundaga iyi famiye. Ni kenshi ni henshi Bibiliya itwereka Yesu aruhukira iwabo wa Mariya na Marita. Ni kenshi tubona Mariya na Marita bateguriye Yesu kugira ngo bamwakire, bamugaburire ifunguro ry'umugoroba. Ni famiye Yesu yisangagamo. Burya mu buzima umuntu aba afite abantu benshi, ariko umuntu akagira ahantu yisanga. Si ahantu hose ushobora kujya ngo uhisange cyangwa se wumve wisanze, ariko Yesu yisangaga cyane muri iyi famiye ya Mariya na Marita. Dukurikije uko Bibiliya igenda itwereka mu bihe bitandukanye Yesu abasura, Yesu abaganiriza, Yesu ahatemberera, ni ikigaragara ko bari bafitanye ubushuti, ubusabane budasanzwe. Hanyuma Bibiliya itubwira amakuru yo kurwara kwa Lazaro. Kurwara kwa Lazaro, Lazaro ararwara. Bibiliya nitubwira uburwayi yarwaye, ariko ararwara, araremba. Hanyuma Mariya na Marita batuma kuri Yesu. Ntabwo bigiriyeyo, batuma kuri Yesu. Nusoma mu magambo bamutumyeho baramubwiye ngo uwo ukunda ararwaye, ya nshuti yawe ukunda Lazaro musaza wacu ararwaye. Ijambo rivuga ngo uwo ukunda ni ikimenyetso cyangwa se ni inkuru zivuga ngo birihutirwa kubera ko n'uwo ukunda. Reka ibyo wari urimo utabare vuba kubera ko urwaye n'uwo ukunda. Ibindi bubiretse kuko urwaye n'uwo ukunda. Bivuze iki? Nabo Yesu akunda nabo bararwara. Nabo Yesu akunda nabo bajya bagira ibibazo. Nabo Yesu akunda bajya bagira igihe bagaca mu makuba, kandi ari inshuti na Yesu. Kuba inshuti na Yesu ntibyatuma utarwara. Kuba inshuti na Yesu ntibyatuma udaca mu gikombe cy'ibikubabaza. Kandi no muri icyo gikombe Yesu akomeza kuba inshuti yawe. Yesu akomeza kuba uwo kwizerwa mu buzima bwawe. Uwo ukunda ararwaye. Igisubizo Yesu yabahaye kiratangaje. Ubundi yakabaye yarababwiye ngo ndahaguruka ngendane nawe, ndahaguruka tujyane, nk'uko bashiki be aricyo cyari icyifuzo cyabo, ko Yesu ahagera vuba Lazaro atari yapfa. Ariko Bibiliya yatubwiye ngo abyumvise aravuga ngo iyo ndwara si yo kumwica, niyo guhesha izina ry'Imana icyubahiro no gutuma umwana w'Imana ahimbazwa. Yesu abyumvise asibira kabiri aho yarari. Intumwa zisubirayo zijyana icyifuzo, zijyana igisubizo kivuga ngo yatubwiye ngo iyo ndwara si yo kumwica. Baramubaza ati murazanye se byibuze babwiye ko ari buze nyuma yanyu? Batanga ubutumwa. Ubu butumwa ntabwo yari mesaje inejeje Mariya na Marita ku cyifuzo bo bifuzaga ko Yesu abaha. Hari igihe dusenga ukabona ubutumwa butandukanye n'ubwo wari witeze, ukabona igisubizo gitandukanye n'icyo wari witeze, ukabona ibije bitandukanye n'ibyo wari witeze. Abyumvise asibira kabiri. Uwo yavuze ngo indwara si yo kumwica, indwara iramwica, baramushyingura,
ntiyahagera. Ibintu biratangaje cyane. Yahageze ku munsi wa 4, Lazaro amaze iminsi 4 apfuye. Wakwibaza ngo kubera iki Yesu yasibiye? ajya asibira wari wadepoje akazi bakagaha abandi. Ajya asibira ubukwe warebaga ugiye kubukora bugapfa. Ajya asibira ibintu nibigende nk'uko wabitekerezaga. Message yanjye iravuga ngo Yesu nasibira ntubivemo. Yesu nasibira, nyuma yo gusibira hari icyubahiro cy'Imana kijya kigaragara. Nyuma yo gusibira ko hari ishimwe ry'Imana rijya rigaragara. Nyuma yo gusibira hari ukuboko kw'Imana kundi kujya kugaragara. Abyumvishe arasibira. Byari ibyiringiro, byari ibyishimo, bifuzaga ko Yesu ahagera Lazaro atari yapfa. Bifuzaga ko Yesu ahagera Lazaro akirwaye. Ariko muvandimwe, binuke, bikire, bizamuke, bimanuke, ngufitiye amakuru meza. Igihe ahagerera arakora. Igihe ahagerera arakora. Yahagera byashizemo umwuka arakora. Yahagera bihumeka arakora. Yahagera byanutse Yesu arakora. Yahagera ubona ishusho arakora. Yahagera nta shusho yabyo ureba, Yesu igihe ahagereye arakora. Ese wabyizera? Igihe Yesu ahagereye arakora. Abyumvise asibira kabiri. Uku niko byagenze. Yesu hari ahandi hantu yasibiye muri Yohana, aha nyine twasomye muri iki gice cya 11. Yesu asibira ku murongo wa 6, ariko no muri Matayo nanone 11 naho Yesu yarasibiye. Imana ishimwe cyane. Muri Matayo 11 umurongo wa 2 aravuga ngo ariko Yesu yumvise, ariko Yohana yumvira mu nzu y'imbohe ibyo Yesu akora, atuma abigishwa be kumubaza bati, mbese ni we wa wundi ukwiriye kuza cyangwa dutegereze undi? Yesu igisubizo yamuhaye arababwiye ngo mugende mubwire ibyo mubonye. Impumyi zirahumuka, ababembe barakira, abakene barabwirwa ubutumwa bwiza, abapfuye barazuka, abinyonjo bari kweguka, abababaye bari gukira. Mugende mumubwire ibyo mubonye. Uyu nawe Yohana yaramutumyeho abigishwa be avuga ngo ndashaka kwaza akansora muri iki kibazo. Ariko Yesu yatanze igisubizo gihabanye n'icyo Yohana we yari yiteze. Yohana we yari yaguye mu mutima ngo yumviye ibyo Yesu akora, abyumvira mu nzu y'imbohe. Arabyumva, amutumaho abantu, abyumvira mu nzu y'imbohe. Kandi uyu Yohana niwe wamubatije, uyu Yohana niwe wamuhamije, uyu Yohana niwe wabaye integuza ye. Ariko igihe kiragera, ibyo yahamije aranamuka arabihinyura. Niko gutuma abigishwa be arababwira ngo nimugende mumubaze, ni wowe cyangwa hari undi inyuma yawe? Imana idufashe cyane. Ibyo bijya bishyika. Yohana ni nko kukumubaza ati wowe nakoreye,
wowe navuze, wowe nahamije, wowe nabatije, wowe namamaje, ndi mu nzu y'imbohe, ntacyo uri kubikoraho, ndababaye, ntacyo uri kubikoraho, ndashonje, ntacyo uri kubikoraho. Hari igihe uca mu bihe ukagira ngo ntacyo Imana iri kubikoraho, ukababara ukagira ngo ntacyo Imana iri kubikoraho. Nyamara nkubwire, ijya igira icyo ibikoraho mu ibanga. Imana ishimwe cyane, ijya igira icyo ibikoraho. Nubwo we wabona nta kiri kugenda ndetse nta n'amakuru yabyo ureba, Imana iba ifite ikiri kubikoraho. Uyu nawe Yesu yarasibiye. Ndi ku ijambo rivuga ngo Yesu nasibira ntuzabivemo. Asibira ryari? Asibira ryari? Ni igihe wari umwiteguye, ni igihe wari umwiteguye, yewe n'amakuru ye uyafite, ufite n'ibyo yakubwiye, ufite na agenda irimo amasezerano, ugasenga ukajya wumva rya jwi rivuga ngo ndaje mbikore mwana wanjye, humura ndi kumwe nawe mwana wanjye, ntabwo uzaseba mwana wanjye, wajya kubona ukabona igisebo kiraje, ntabwo uzamwara mwana wanjye, wajya kubona ukabona kumwara kuraje. Hari ikintu ntemeranya n'abantu kivuga ngo ukorera Imana ngo ntabwo waseba. Ushobora gukorera Imana ugaseba, ahubwo ikiriho ntabwo uzaseba iteka ryose. Nta muntu wakoreye Imana ngo asonze, oya. Ushobora gukorera Imana ugasonza, ahubwo ntabwo uzasonza iteka ryose. Ubutayu nituhatura, ubutayu turahanyura, ni inzira ducamo. Ushaka kumbwira ngo nta muntu ukorera Imana ngo yambara ubusa. Ushobora gukorera Imana ukambara ubusa, imyenda ikagusaziraho, iy'abana igasaza, iya madamu igasaza. Ntabwo bisobanuye ko Imana yagutaye, ntabwo bisobanuye ko Imana yakuretse, ntabwo bisobanuye ko Imana yakwibagiwe. Akenshi Imana ibishaka ngo uzigishe ishuri wanyuzemo, uzigishe ishuri wanyuzemo. Ni gakeya Imana ikoresha umuntu gucurwa kw'abandi atarabanje kumucura. Imana ntigikoresha uwo itabanje gucura, irabanza ikagucura. Nk'uko umucuzi, umurwanyi w'inkota adashobora gukoresha inkota itanyuze mu maboko y'umucuzi, ni nako n'Imana abakozi bayo ijya ibanyuza mu ruganda ikabacura, kandi bacura mu buryo butandukanye. Imana ishobora kugucura ikakunyuza mu nzara iri kugucura, ishobora kukunyuza mu bukene iri kugucura, ishobora kukunyuza mu butayu iri kugucura. Ariko iyo umaze gucurwa, Imana igukoresha mu gucurwa kw'abandi. Imana igukoresha uhumuriza abandi nayo iri gucura. Igikunda akenshi ikunda ko unyura aho hantu kugira ngo nawe uzavuge, ariko aho hantu warahanyuze. Abyumvishe asibira kabiri. Ntabwo kuba uri inshuti na Yesu byatuma Yesu adasibira, oya, ajya asibira kandi muri inshuti. Kuba uri umukiranutsi ntabwo byatuma Yesu adasibira. Kuba musabana na Yesu ntabwo byatuma Yesu adasibira. Kuba ugendanye nawe igihe kinini ntabwo Yesu yashatse gusibira icyo cyatuma adasibira. Kuba mwarasabanye, mwarasangiye, mwaraganiriye, warumvisha imvugo ye, warabaye mu bitaramo bimuramya kandi bimuhimbaza, ntabwo ibyo byakuraho yuko Yesu asibira. Databuja, dore ukunda cyane,
ararwaye. Yesu abyumvishe asibira kabiri. Gusibira kwa Yesu bituma aho wamuhamije batangira kugushidikanyaho. Mariya na Marita babashidikanyijeho. Abantu bari bara ubwo bavugaga ngo tubatumye kuri Yesu barabyumvise. Bose baravuga ati nagera hano birakemuka. Ariko biratangaje ko intumwa zagarutse zonyine, zagiye ari zonyine, bazi ngo ziragarukana na Yesu, zigaruka zonyine, na Yesu yaje kuza ukwe n'abigishwa be. Ibi biratangaje cyane. Ibaza amajwi y'abari bazengurutse Mariya na Marita, bamubwira ngo ko yari inshuti yanyu mwararwaye ntiyabasura, ko yari inshuti yanyu nta nubwo yabagemuriye, nta n'intumwe imwe muzo agendana nazo yabatumyeho. Ariko cyari icyigisho, hari icyo yari ari kubigisha. Bari bari kunyura aho hantu. Hari igihe uca ahantu rimwe na rimwe ukitekerezaho, abantu baranyanze, abantu ntibanyitaho, abantu ntibantekerezaho. Ni igikombe uri gucamo, naho Yesu ari kukunyuza, ariko ntabwo ariho uzatura by'iteka ryose. Yesu abyumvishe asibira kabiri. N'umunsi Yesu ahagera, abari kumwe na Mariya na Marita baravuze ngo uyu ko yazuraga, uyu ko yakijije abantu, uyu ko yakoze ibi n'ibi, ntaba yarabujije n'uyu gupfa. Urumva ko nabo bari bafite ijambo ryibaza ngo ese ko Mariya na Marita ari abakozi b'Imana, Lazaro wabo yapfuye gute? Yesu bakoreye Lazaro wabo yapfuye gute? Bijya bibaho cyane, abisi bakagufata w'ijambo, ko akorera Imana cyamuntu ari mugezeho gute? Ko akorera Imana urugo rwe rusenyutse gute? Ko akorera Imana bamwirukanye gute ku kazi? Ko akoreye Imana iyi stroke imugezeho gute? Ko yahamagawe n'Imana arwaye kanseri? Ko akorera Imana abana bamunaniye gute? Abana be muri sitasiyo mu biyobyabwenge, abana yigishije kuva muri Sunday school, abana bariye basenze, abana baryamye basenze, abana bagiye ku ishuri basengewe. Uyu ko akorera Imana abana be bapfuye bate? Yesu akorera, Yesu yahamije ntacyo yari gukora ku bana be. Icyo gikombe tujya tukinyuraho, icyo gikombe kijya kibaho. Yesu agasibira, abisi bakagufata w'ijambo. Yesu agasibira, abisi bakagutaramiraho. Yesu agasibira, abisi bagakora udukundi two kwibaza ku Mana yawe. Ariko ngufitiye amakuru meza, asibira kabiri. Mana ishimwe cyane. Bibiliya tubwira ngo iki? Nyuma yo gusibira kwa Yesu arahaguruka. Nyuma yo gusibira ajya ahaguruka. Nyuma yo gusibira ajya ahaguruka. Kandi nkubwire, Yesu nasibira kabiri, nguhe inama. Yesu nasibira kabiri, abantu wahamijemo Yesu bakagufata w'ijambo, ngiyi inama nakugira: ntuzegere wisobanura na rimwe. Komeza umutegereze nubwo yasibiye. Igihe azahagerera azakora iby'imbaraga, azakora iby'ubutwari. Nta jambo na rimwe tubona Mariya, Marita bavugana n'abari babazengurutse ku kibazo bari bahuye nacyo. Mu kibazo ntiwisobanura, mu kibazo ntiwisobanura, ubwacyo kiba kiri kugusobanura. Iyo rero nawe ugiye kongera kwisobanura,
hari igihe wisobanya mu kibazo, uraceceka ugategereza Imana. Ntago bisobanuye ngo wabwire ngo buri impamvu yasibiye, impamvu ataje ngo abikore. Oya, baracecetse. Ariko bari bafite ikiniga kivuga ngo ko yavuze ko indwara atari yo kumwica, none akaba apfuye, ko yavuze ko azahagera, none akaba atahageze. Ibyo byose byari ikintu wakwibazaho, wakibazaho, nanjye nakibazaho. Ariko ndashaka kukubwira, ngana ku musozo, ndashaka kukubwira iri jambo. Igihe Yesu ahagerera arakora, ahagera atinze, ahagera abangutse. Igihe Yesu ahagerera arakora. Kuri we, mbere y'igihe si igihe, na nyuma y'igihe si igihe, ahubwo igihe nicyo gihe gikwiriye kuri we. Yesu abampera umugisha. Wajyaga wibaza kuri iri jambo, wajyaga wibaza ngo mbega mu byo ndi gucamo, igihe Yesu ahagerera arakora. Asibira kabiri, kandi yabyumvise. Asibira kabiri, kandi intumwa zari zamugezeho. Asibira kabiri. Abantu bibaza impamvu yabyo, ariko byarangiye Yesu akoze imirimo n'ibitangaza. Mu buzima bwawe urabona Yesu yarasibiye. Mu buzima bwawe urabona nta na kimwe cyisunika. Twandikire muri komenti, uduhe icyifuzo, twandikire kuri iyo nomero iri kuri WhatsApp, dusengane. Ndaguhumurije, ndagukomeje, ndakwaturaho ihumure ivuye ku Uwiteka Imana. Umutima wawe ukomere, umutima wawe wambara imbaraga. Imana y'amahoro iguha umugisha cyane. Reka dusengane. Imana iguha umugisha. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'amahoro kandi Imana y'urukundo rwinshi, nsengeye abana bawe bumvise iri jambo. Yesu nasibira ntuzabivemo. Ndagusengeye mu izina rya Yesu, Imana iguha imbaraga kandi ikugirire neza. Uwiteka agukomeze, kandi Yesu aseruke mu gihe gikwiriye. Imana iguha umugisha. Yesu nasibira ntuziyahure. Yesu nasibira ntuzigirire nabi. Yesu nasibira ntuzamutere umugongo, ntuzamubibure mu bo wamubibizemo, ntuzamanuke mu kwizera, ntuzatakaza ibyiringiro byawe, ntuzatwike Bibiliya. Yesu nasibira, komeza umwizere, komeza umwiringire, mubwire ngo ndabizi nubwo wasibiye ariko waranyumvise, nubwo utari wabikora, nubwo imiraba igihari, ariko uzangirira neza, ariko uzandengera. Nzabona ukuboko kwawe, nzabona ikiganza cyawe, nzabona imbabazi zawe. Umwami Imana aduhana umugisha, Umwami Imana atugirire neza. Uwiteka abishimire. Mbifurije umugisha w'Imana mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.